ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesse Kwizera wambipanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Ndagira ngo mbabwire amakuru arimo aragenda acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, narababwiye ngo ngiye kujya ngerageza ibishoboka byose. Amakuru arimo aragenda acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, njye ngerageza kugenda nyatohoze, nimara kuyatohoza maze nze kuza kuyabahereza abanyarwanda beza, banyarwanda nkunda. Ndagira ngo mbabwire ko hari amakuru arimo aragenda acicikana hirya no hino, amakuru avuga ku munyarwanda Yves Mutabazi. Yves Mutabazi ni umusore unaheruka guhabwa igihembo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, madamu wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika w'u Rwanda Jeannette Kagame, amuhereza igikombe kigaragaza ko ari umwe mu basore cyangwa se mu rubyiruko rw'indashyikirwa bitewe n'ibyo Yves Mutabazi yakoze. Akaba ari ndetse n'umukinnyi w'umuprofesiyonel mu ikipe ya Al Jazeera Volleyball Club yo mu gihugu cya Dubai. Yves Mutabazi rero akaba ari umusore abantu benshi wenda bari basanzwe bamuzi, akaba ari umusore witondaga, udakunda kuvuga amagambo menshi cyane. Ndetse uyu musore aho yari ari mu gihugu cya Dubai ari naho akinira cyangwa se ari naho yakomereje umwuga we wo gukina umukino w'amaboko volley, akaba yarigeze kubwira kwandika ibaruwa asaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yamusubiza mu Rwanda cyangwa se ko yamushakira uburyo yataha, dore ko uyu musore ngo mu gihugu cya Dubai ataramerewe neza. Ive rero byaje kuvugwa ko yamaze kuburirwa irengero mu gihugu cya Dubai, ndetse polisi ya Dubai ivuga ko abagiye kwa Ive bemeza neza ko mbere yuko uyu musore akurwa mu nzu cyangwa se mbere y'uko umusore aburirwa irengero mu nzu aho yaratuye, bigaragara ko habanje kubera imirwano. Ni ukuvuga ngo niba hari abantu binjiye mu nzu ya Yves bagiye kujya kumureba ibintu nk'ibyo ngibyo, b'abapolisi baje gusanga mu nzu ya Yves Mutabazi habanje kumenikamo ibintu, mbese ahantu barwaniye nawe ntabwo wareba ngo uhayoberwe. Yves Mutabazi rero akaba yabashije kuba yaburirwa irengero, gusa abandi bantu batuye mu mujyi wa Dubai nakomeje kuganira nabo bambwiye bati nyamuneka nyamuneka, ahangaha Dubai ntabwo umuntu yapfa kuburirwa guri kirengero, kirazira. Kereka wenda niba yaragiye nawe akinjira mu bikundi by'Abanigeria batuye mu gihugu cya Dubai, dore ko basigaye barigize ngo ibyigomeke. Abanigeria bo yanagenda akakubaga bakagushyira muri firigo, ntabwo bakina. Mbara muri Dubai umunigeria rwose yakubaga akagushyira muri firigo bakajya bajya kukujugunya ibice ibice. Ibi nkubwira si ubwa mbere wenda bibaye, ariko si umunyarwanda wenda bibayeho, ariko undi musore w'umutanzaniya nzi bakoze ibyo ngibyo, bakajya bajya kumujugunya ibice bice. Uyu munsi babajugunya akaboko, uyu munsi bakazajugunya gutya. Ni ukuvuga ngo iyo wagiye hariya mu gihugu cya Dubai ukagenda ukajya kwishyira mu bikundi by'abanyarugomo, nyine ni ukuvuga ngo bahita bagukoreraho nawe urugomo. Ubwo rero Yves abantu benshi bavuze ko yari umusore witondaga n'ibiki byose, ubu ngubu iperereza riracyakorwa, ariko nyine kuri ubu ngubu Yves Mutabazi umukinnyi wa volleyball mu ikipe ya Al Jazeera Volleyball Club, ubu ngubu nta muntu wapfa kumenya ahantu ari. Abandi bakavuga se yaba ari ku cyicaro cya polisi, yaba ari hehe. Ni ibintu byakomeje kubera abantu amayobera, bakavuga se wenda yaba yagiye mu kindi gihugu, byagenze bite? Nta muntu n'umwe ushobora kuba yamenya ahantu uyu musore ari, ndetse na ambasade y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ikaba iri mu iperereza ndetse no gukomeza gushakisha ahantu uyu musore Yves Mutabazi ashobora kuba aherereye. Urumva ni n'agahinda kenshi cyane. Ni ibintu bidashimishije ku gihugu, ku babyeyi b'uyu musore bashobora kuba bataza hano umuhungu wabaherereye, dore ko na telefone ye igendanwa bayisanze mu nzu, bivuga ngo uyu musore rwose nta wapfa kumenya irengero rye bitewe n'uko na telefone igendanwa bayisanze mu nzu, badashobora kuba babona uko wenda bamutrackinga cyangwa se uko bashobora kuba bamubona. Akenshi na kenshi nkunda gutanga inama ku rubyiruko, nkababwira ntimwoka byaramwe rwose, niba ubona ahantu uri nta security haba uhita uhimuka nta n'ibyo gutinzamo, kuko ibyo ngibyo byo kuvuga ngo wenda ngo umuntu yagera ahantu akagenda mu bikundi akinjira mu bagore nabyo byashoboka kuba wenda umuntu yajya mu bagore bigatuma ugira ingaruka nk'izo ngizo. So, birasaba rero ko urubyiruko rujya hanze bagomba kujya bitonda bakitwararika. Ngira ngo murabizi muri Amerika hari umusore bitaga Ganza, nawe wigeze kwitaba Imana
bikavugwa ko ngo yishwe n'abantu runaka ariko bamwishe kubera umukobwa ngira ngo murabyibuka iyo saga yaganza umusore w'umunyarwanda nawe warutiye muri Chicago wafataga ama video yize no gukora indirimbo ya The Ben bita habibi ngira ngo nawe muribuka ko ibi bintu byigeze kumubaho so abasore rero batuye mu bihugu byo hanze nyamoneka mujye mujya gutura mu miji mubona irimo abantu badafite urugomo cyangwa se wenda ahantu badasanzwe habera urugomo nk'ubu ngubu Eve nta wapfa kumenya aho yarengeye nta wapfa kumenya wenda icyamujyanye cyangwa se wenda icyamwisha aramutse kuba aramutse abaye yapfuye nta wapfa kubimenya uretse wenda polisi gusa dutegereje kumva wenda igisubizo polisi iza kuza gutanga iyi ngiyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus Kizo wa mipango ndasaba buri muntu wese burankunda subscribe mwabantu nkunda subscribe nkunda kubwira umuntu wese utarakora subscribe kuba yakora subscribe kugira ngo twi dukomeza twibanire gatanu kuri gatanu ndetse amakuru akajya mugereraho kugi kuko nta yindi televiziyo muzabona ifite amakuru nkayo mba mfite ibi ngubwira n'ukuri kandi uyu mwaka wa 2022 ni umwaka wanyu abanyarwanda abanyarwanda kazi nzajya mbahereza amakuru naba ndi mu musarane naba ndi mu rusengero naba ndi mu muhanda aho nzajya menyera amakuru kandi yizewe afitiye gihamya nzajya nyabahera aho ngaho muhumure rwose niyo mpamvu nkomeza kugenda mbabwira nti mukore subscribe kugira ngo dukomeze twibanire gatanu kuri gatanu ndetse mujye mubasha kwibonera amakuru yanyu ku gihe ndetse mukabasha kuba namwe mwayasangiza abandi icyo nababwira cyo gusa nuko turi kumwe.